kuva ubwo uwo muntu yabimbwira buri munoti wanjye ndumva hatarahwemaga kuza umuntu hari n'abaje bashaka kubinyereka bukeye bwawo nabwo haza n'umuntu uze n'umuyobozi bano bitango ni ba sedo bakagari namburaga amakanzu mwege mu muhanda abantu bantuka nkumva ngiye ubwo barimo baranshima nuko namubonye nkumva nta peti mufitiye namusize twite na sina namusize twitinda ryo umwana kuko wowe ngumwana wese nari nanamuzi nararize abana bagwa muri koma umwe w'umukobwa we yari yasize amaze gucuka yahise agwa mu gikoma ikintu kitwa ubutinganyi nakundaga abagabo ha handi bagenzi banje banyumva barabizi mu buzima bwiwe nubwa mbere nari mubonye afata bibiri amuntoki ngo nakije ngo kugira ngo nkizwe yagenze gute sinzi ikintu byagenze imyaka ari imana mujira bikoze byose Yes, kwa rimbo kukulichana gahunda zachu, big up to yourself, big towners, big up to yourself, big towner, but I'm just right here. Lekamba suzi mbavige ko tukaba turi kumwe, kandi turi kumwe, tugomba kuwa turi kumwe, tunabahereza izi gahunda za buri munsi, buri gihe, buri kanya, and even right now. My name is Bakti, behind the camera, ndi kumwe na maboy, ndaza kukubwira mu kanya gatoya, ariko gahunda yanzanye hano uyu munsi ndayikubwira. Imbere yuko mbikubwira kanda subscribe ku ruhande hari inzogera nayo uyikanzeho bibari fresh kabisa maze tukajyana twese nk'aba big towners big up to yourself my people gahunda yanzanye hano uyu munsi nukuganira na family y'umugabo n'umugore ariko umugabo niwe ufite amateka akomeye cyane kuko yari umutinganyi aya mateka baraza kuyasangira n'umugore kuko nawe umugore yari yemeye kurongorwa n'umugabo wari umutinganyi Barabana ubu ngubu bameze neza umugabo yakiriye agakiza n'umugore bose bari mu masengesho ni kuri za gahunda zakomeje muri iminsi zirimo kuvugwa n'abantu benshi batandukanye Shangazi Jane arimo gusengera abantu bakava mu micyo y'ubupede bakagaruka ibi byose byatumye nza hano kugira ngo tuganire numwe muri aba ngabo Claude ngira ngo muramuzi mumaze kumumenya muze kumubona mu interviews menshi atandukanye hano menshi atandukanye uyu munsi turi kumwe nawe reka tumuhe ikaze mu kiganiro cyacu makuru ya makuru ni meza umwaka mushe muhe twese hamwe okay ku ruhande umuntu muri kumwe ngira ngo wamutubwira cyangwa ngo ni umudamu wanje umudamu wawe reka nawe tumuhe ikaze mu kiganiro madamu Claude ikaze mu kiganiro yee murakoze Harja witwa nde? Nitwa Mugwaneza Marie Claudine. Yes, makuru y'umwaka mwatangiye gute? Umwaka twawutangiye neza. Turashima Imana ko twawurangije turi bazima. Na nubu ngubu nkaba ndeba nta kibazo mfite. Uri kumwe n'umugabo wawe? Ndi kumwe n'umugabo wanjye. Okay. Reka dutangire ku mugabo Claude bimeze gute? Yego meze neza ndashima Imana. Mbese umwaka urangiye nge nawe gireho umugisha mwinshi cyane kuko umwaka ushize nawe utangiye mu nzira zigoranye mu nzira za corona mu nzira z'ubutinganyi ariko kurangiza nawe urangije neza nishimwe rikomeye cyane nawe urangije ndi kumwe n'umuryango wanjye ndi kumwe n'umudamu ndi kumwe n'abana nkwishimye imana ko umeze neza nako byari byoroshye yes inyuma yo kumva makuru ya timu yanyu mwese hamwe na Shangazi n'ukuntu mwavuye mu butinganyi nifuje kumenya aho byatangiriye kugira ngo ube umutinganyi byo kuba ufite umugore we munsi tubigarukaho nyuma ariko ubutinganyi bwatangiye gute imbere aha ngaho wavukiye he wakuriye he ufite amashyira ngahe ibyo byose watubwiye byabari sawa akoze amazina yanjye nitwa Kiza Claude mvuka ibutare mu ntara y'amajyepfo katuri abana bageze mu batandatu bose barapfa barashira nsigara ngenyine ndeni naje kuza Kigali ndakora nje gushaka akazi bisanzwe ndakora bisanzwe kajya akazi ndataha umwaka ntabwo ni ku myaka kuva amazi imyaka mishi muri Kigali ndakura mbigite gukura ariko mama wanjye akajya mbwiye ase Claude kureba ndimo bagusaza mwatugira wenyine wacashatse umudamu uyu mukobwa rero yakiri umukobwa icyo gihe yari fiance wanjye ndeni rero ndamu fiance turateretana bangwa ko tubana dutera igikumwe mugira umudamu wanjye tubibutare nza kumubwira ni ngiye Kigali ko tugatufite ko tubyaye umwana batufite umwana wa kwabyaye umwana wa mbere w'umuhungu bwa kabiri umwana w'umukobwa nza kumubwira ni ngiye Kigali nza kuza Kigali rero nageze mu 2003 ngira ngo nibwo natangiye mu gahari ubutinganyi mu 2005
nkurubura nyine nkurubutinganyi bite ubwoba nyine nambaraga makanzu nkambara majipo bagenzi banje baranzi ba Johnny twakorana ku buraya ba Yamio ba Iget n'abandi ntarondora tuziranye mu buraya tumujya mu kabari za bahuzi za kadiraki n'ahandi n'ahandi nyuma yaho rero nyine ubwona maze igihe ndabira kugira Kigali maze ubu mudamu namuteye mu cyaro sinongera gusubirayo reka nkuke ku jambo gato ariko harantu nashaka gusobanukirwa neza wowe warufite umudamu usiga umudamu mu cyaro uzi Kigali ubutinganyi ubwinjiramo ese niki cyaguteye kujya mu butinganyi cyangwa gutangira ubutinganyi bwambere na mbere wabitangiye gute bwambere na mbere ruko nabigenje niba ari navanga ni Kigali naravuga ngo ni inzoga simbizi ariko sinzi ko bya ntabwo nyamasha kwibuka mu byagenze ndiko kandi nagiye nasotse mu kabari ndi kumwe n'umushuti wanje ni inzoga ngiye cyo gutaha ntabwo natashye mu rugo twatahanyiwe turararana tukabyo ngiyo byabaye nyine mita nkomeza gutyo biba okay mwabanaga cyangwa mwatanyiwe twatahanyiwe ntabwo batuziranye ko twari mu kabari turasangira turaganira ambwira ngo si wazi kwansura ambwira nta kibazo turagenda nuko byagenze niko na SMB ndaya gutyo utangira ubutinganyi nk'umuga w'uburaya ese kugira ngo bikomeze bigende bikura kugira ngo ugere hahandi umva ko uri umutinganyi official byari bimeze gute cyangwa byakomeje shasimbizi nshobora kuba nkari nka shitani yanyambitse kasike kuko ibyo nakoraga numvaga nase n'ibinteye namburaga makanzu mwe mu muhanda abantu bantuka nkumva ngiye ahubwo barimo baranshima nkumva nta kibazo naba nambaye isutiya ndi umugabo nkumva nta kibazo naba nambaye amajipo ndi umugabo nkumva nta kibazo ariko aho maze aho ubu ngubu tuvugana maze kuba ibyo nakoraga byari ikibazo ariko namenye imana sinzi ariko ntabwo numvaga ari bibi ese kugira ngo utangire kwamba iki kibazo na kibajije John Lee na kibajije na Emmanuel tukiganira kugira ngo winjire mu butinganyi ni ibintu wavukanye ni ibintu wisanzemo ni ibintu wabyinjiyemo ukabyiga byaje gute naga ibintu navukanye kuko yaba navutse ndi umutinganyi naye kuzabone kuzanshyushyukwa ngo nshyukirwe imbere nabwo yashyukwa nshyukirwe inyuma niko njye mbyumva kandi kuba nimeze nk'abakobwa kira nkiri umwana cyangwa meze imico y'abakobwa cyangwa kugenda cyangwa se kuvuga nk'abakobwa cyangwa se nibindi ntago byanaga amahirwe yo kuba umutinganyi oya naga ari byo numva ko wenda niba ari Kigali kugenda n'ishuti n'abanishuti zange zabikoraga nkumva nta kibazo nkabijyamo bikabima uzarebe urugero ushobora kuba utanywa itabi akucya muri ngiye ntago nkwita itabi ubutinganyi bwanjye sinanywa itabi n'inzoga sinazishoboraga mwaga inzoga ebyizo nyine John arabizi n'uri sinkebyiri asinda ariko ni ukuvuga ngo urugero natanga ushobora kuba ari mu bantu benshi mwiciye ahantu bakanywa itabi ukarinywera aho ngaho ukarinywa ugahita umwa itabi gutyo utarunabizi kurinywa ugasanga nawe urabibabyigiyeho cyangwa se kunywa inzoga cyangwa urumogi cyangwa se n'ibindi nkeka ko wenda ari inshuti nyagize mbi inshuti nyagize mbi z'urungano rwanjye twagendanaga ntabasha kurondora ngamba bw'amazina yabo kuko barahari kuko twajyaga igikurya kujya kuryoshya mu kabari gusohoka tukajya kunywa kurya ibintu ibyo ngibyo nkeka ko n'abana yagize amahirwe makeya nkagira inshuti mbi niko njye mbitekereza kuko nkiri Butare mu cyaro iyo navutse navuye ndi mukuru nari ntarasambana ariko rufite umugore nari mfite umudamu n'abana babiri none utangira ubutinganyi usize umugore n'abana birakomeza uba umutinganyi official ni ibiki usho kuba wibuka namusize atwite inda y'umwana kuko wongo umwana wese nari nanamuzi umwana wa gatatu we ntabwo namureze sinzi ubagenda gusa namusize namusigiye inda hari nzi Kigali ni ibere yongiyo ubwo nasubiraga ejo bundi mwasanze umwana yarakuze atananze reka tugaruke ku mudamu gatoya nawe atubwire ko umugabo yaje kumusiga akazi Kigali mu kugaruka gutya ukaza kumva ko umugabo wawe yabaye umutinganyi wabimenye gute byakomeje gute ariko dutangiriye kuntu mwakundanye bwa mbere mukabyarana akagusiga utwite byari bimeze gute
njewe rero n'umugabo ukuntu twarakundanye nkuko yabibabwiye tumaze gukundana arambwira ati ndashaka ko dutera igikoma ariko kubera yuko njewe mu rugo iwacu ni wabo bituregeranye noneho nkaba nari muzi nange yaranze noneho nkavuga ati nta kibazo turakundana tujya mu rukiko ubwo turaza turanakodesha noneho tubyaye umwana wa mbere wa kabiri wa gatatu asiga arinda arambwira ati rero umugore wanjye urabona dukeneye kwishyura inzu keneye kurya tumaze kugira abana benshi jyewe rero nshobora kugenda nkajya guhaha mu mugi kuko nubundi mu mugi yari yarahabe yari umusore namuganira se wabonye akazi tijyewe nabonye akazi ati ndagenda njye gukora ngira ngo rero na kazi kandi ariko ntiyambwiye akazi kariko namuganira ngaho genda ugiye guhaha nzajya umenya ko inzu yagezweho nyoherereze ninkubwira ikibazo cy'umwana unkemurire yaraje arakora noneho nanjye nkavuga nti se mu by'ukuri uyu mugabo tereka nzamuhamagare numve ndabona amaze amezi atatu ndebe ko hari ikintu yagezeho amiposho y'abana ndahamagara ndamwibwira kuko na telefoni nari ifite muhamagara nk'uko nabatire arambwira ndavuga nti none se bite wabonye akazi ngo akazi narakabonye nkora ukwezi kumwe ngo nishyuramo inzu mahamo n'utwo kurya ngo ubu nta kintu ufite none se jyewe ndabaho gute shakisha umuntu uguza na bitanu nabura ndebe ngure n'isukari y'abana arambwira ati nta mafaranga mfite ndaceceka hari hashize amezi atatu nongera nyuma y'amezi atanu namubwira nti se wa mugabo njye naravugaga ati ubwo yatinze wenda arimo arashaka amafaranga yo kugura akabati kuko nta nzu twagiraga ntiwasanga ari umugabo uri gushyira mu bwonko ndangije aramba ndamuhamagara bwa kabiri arambwira reka usundi ariko se ubundi mama jami ngo mfite diporome ngo hari akazi wandangiye ndavuga nabizi ko nta kazi nakurangiye ariko si igihe umaze muri kigali urya iki wishyura iki inzu ko nzi ko i kigali ko haba ari amafaranga arangije arambwira ngo nuko rero ngo ntukanishe umutwe ati uzabage wifashe abo bana urimo mbwira nawe wari ababyeyi ugomba kubarira ngira agahinda ko mu mutima ariko ndaceceka naje kwiyakira nyuma y'umwaka numva ko Claude tutakiri kumwe numva ko Claude atari umugabo wanjye mu by'ukuri njyaho ndiheba nyine nishyura ya nzu nkajya mpahira abana barinda ubwo bamara gukura ari jye mbafite njyenyine naje ejo bundi nibwo nagiye kumva nyuma y'imyaka nk'itandatu ngiye kumva numva abantu urabona ya bintu by'amatelefoni y'amatashi byaradutse numva umuntu arampamagaye kubera ko dukodesha ahantu hameze nko ku muhanda ndingwi no nkubwire ndagenda ati ziko ni uko nta megabayiti mfite mba nkweretse umugabo wawe ari mu Butinganyi wamubonye se yameze ati ngo namubonye yambaye kora ngo hari n'akandi gace berekanye yambaye akajipo k'akamini n'ahandi yambaye ngo urukweto rurerure rw'abadamu ngo afite direde ngo yisize amaruje ngo ntabwo wamenye iby'umugabo wawe ukuntu umugabo wameze twarakubwiye ngo wishakire turakubwira ngo wisubirire iwanyu ko nta mugabo ufite ntawe ndavuga ni si ibyo bintu koko byabayeho Claude yabara ngwego ko mana yanjye ngo bariya Batinganyi ni abantu babi ngo ni abantu barongorana mu kibuno ngo bura niko kazi akora n'imyaka amaze yose yataraza niko kazi yakoraga tariko birica ngo witegure indwara zose zibaho witegure kuvuza kuko umuntu umaze igihe kingana kuriya ashobora kuzagenda akaza gutera ibibazo ntuzagire ubwo umwakira ngo uvuge ngo ugiye kumwikorereza kuko biriya ndwara bakuramo biriya bintu bakuramo indwara nyinshi kuramo sida imitezi igubyimba amaguru n'imitsi kuva ubwo uwo muntu yabimbwira buri munoti wanjye ndumva hatarahwema agakuza umuntu hari n'abaje bashaka kubinyereka bukeye bwaho nabwo haza n'umuntu uze n'umuyobozi bano bitango ni ba sedo bakagari araza arabinyereka arambwira ati bampaye amakuru y'uko ari umugabo wawe igihe twari umaze mu bucumbitsi ntabwo tuzi ko dufite umugabo none tugize amahirwe tubonye umugabo wawe tutubwira agashya yuko bino binakora ubizi ndavuga ati bino bintu ntabwo mbizi imyaka ishize ntabwo nzi ikintu Claude akora bibera ubwo abantu bose babimbwira ndangije nanjye kuko nari narihebye niyakiriye numva si ibintu bintunguye
ahubwo nkajya mvuma ati nashaka azagenda gwe ikigari cyangwa se agira umurongo rahitamo ahite yuma mwumva gyewe nta n'ikintu Claude ambiye hashize nk'icyumweru ngiye kumva numva uyu mubyeyi shangazi arampamagaye nimba ari we wari watanze uko adresse y'ikintu yambona ambwiye ati shanga uzambabare hari wenda umugore wanje umuvugane n'umugore wanje shangazi ubwo yari yarahuye nabano wenda hari yarabaganirije kwizongesa atari nziza uyu ngwe yaza gutanga adresse zanje ko bagomba kumpamagara baramamagaye shangazi yarampamagaye ambwiye ati bite ni byiza none se ndagukunda nubwo ntarakubona ati murakoze tigewe ndu mama bita shangazi shangazi Jane tariko nkaba ngira inama nkaba ndu umuntu ugira inama y'abantu abantu bashenye ingo habagira inama bakabasha kubaka ufite ikibazo wese akangezaho ibintu byerekanye n'umuryango shangazi namubwiye ati nishimiye kukubona nanjye kuko natandukanye n'umugabo wanjye kera hashize imyaka 6 ndumva naguha ikibazo ku buzima mbayemo nanjye ukabasha kungira inama kuko numvaga ko atampuzana we ngo bikunde arambwiye ati humura shira impumpu yewe nzamuzana kandi nishimiye kukubona nkabunga yemeye kugaruka mu rugo rwe Claude yarakijijwe mbikubwire ndetse ndashaka kuzamuzana turi kumwe ukabibona Claude yarakijijwe ubu ndashaka kuzamugeza mu bana be ubwa ko kanya kibimbira ndaboroga ndarira abana bansanga munsi y'urugo mama yubaye iki ati ni ibintu umuntu w'umubyeyi yambwiye aho kugira ngo nyine ngewe ngize ndarira cyangaza aramumuriza ati tuzaza nyuma y'iminsi itarenze ibiri nkuko yakabimbwiye nagiye kubona mbona araje yaje muri tagisi vatire ari kumwe na Claude ndangije mbere yo kugira ngo ndebe Claude narebye shangazi wagira ngo niwe nari nkeneye shanga ndumva ko ibyinshi mwagiye mubibona ukuntu shangazi yageze mu rugo azanye n'uyu mugabo baraje musanzwe uyu mugabo kuko yaramaze igihe kinini atagera mu rugo yari afite ipfunwe araza nuko aradusuza njye w'ikintu nakoze nuko namubonye nkumva nta peti mufitiye yaraje mubera shangazi n'ibyishimo byinshi amarira araza ibyishimo byinshi ngo bitera kurira nararize abana bagwa muri koma umwe w'umukobwa we yari yasize amaze gucuka yahise agwa mu gikoma ku buryo shangazi yanamuzanye tubona agiye gushira mu mwuka ubwo Claude naramucuruje bisanzwe bino bya corona byo guherezana amaboko ndangije ndababwa nti ni karibu barinje ndabakira wagira ngo ni nk'Imana yari yamvugiyemo kuko ngenda senga ndu mwa DPR nari maze iminsi nsenga ariko sinerekwe ko Claude ari muri iyi mico mibi sinerekwe ko bazaza yaranshuhuje barinje mu nzu ndabakira turaganira abaturanyi baraza barashungera kuko abenshi bari baramubonye ku macano menshi bari baje kureba ngo umutinganyi baragota haba intambara ziteye ubwoba numva hari barantwikiraho inzu bategereje kureba ko yambaye amakanzu bategereje kureba ko izo direde urwo rukweto rw'abadamu bose bahuriye baje kureba Claude bavuga ati nta nubwo twe tuzi kugira n'umugabo none birangiye tubonye umugabo wawe yaraje turishima bisanzwe mbona Claude araje apfukama imbere yanjye ansaba imbabazi ati rwose mugore wanjye igihe maze ndi Kigali narindi mu mico mibi y'ubutinganyi ariko ndagusaba imbabazi nk'umugore twigeze kubana tukaryamana tugahuza amaraso mbabarira umpe imbabazi ngaruke mu bana banjye ndangije ndavuga ati yewe uyu muntu asabye imbabazi yarazihabwa abantu basenga kubumvisha ikintu uyu muntu asenga ntabwo kumumvisha ikintu biba bigoye cyane navuga ati ijambo ry'Imana yavuga ati nubundi ugusabye imbabazi ugomba kuzihabwa reka nzimuhe Claude muhaye imbabazi arishima Claude muhaye imbabazi yewe mbabwiza ukuri ko nagiye kuvana nabaho nagiye kubona nzane na kado y'igitenge ikingi kimureba nahirukaga kwambara umwenda we hari kera tukibana araza avuga ati kirana kado hari ariho n'agakweto takira kado mugore wanjye rwose mbabarira umpe imbabazi ngaruke mu rugo ati ndanagukunda ni shitani yaneye kujya muri bine ni Kigali nageze Kigali abandi bahungu twabanaga baranshuka mbona bakora imico mibi nanjye nyimbashunguriramo mu Kigali gutyo ngenda ngiye ariko ndagusaba imbabazi yuko ntazongera abantu bari bahari mu nzu ndumva saro yari yuzuye abantu bakuze atari n'abana bakoma amashyiti
impundi impundu umugabo agarutse mu rugo umugore amahe imbabazi ati hasigaye nimutunge mutunganirwe uzashobora kubafasha azabafashe mwongere mu bakuru rugo rwanyu Claude bamuha akazi keza yo akora akazi k'abakristo nawe baguha icyo ukora hanyuma muhahire urugo muzagera no kunzu hanyuma muve mu bukode njyakira gutyo turishima byarangiye Shangaza amusize aho ngaho Shangaza arataha ariko Shangaza yasize ibintu bimeze neza tumaze kwishima Shangaza yambwiye ati sigara n'umugabo wawe nyuma y'icyumweru uzambwire yuko byaciye munsi cyangwa uzambwire ikindi kintu wabuze ubundi tugikemure mbagira inama ariko Claude baramunsi giye mbona koko Claude yarakijijwe Claude nkabona araha muri iyo minsi kwa turi kumwe nkabona aratanga kaya mu bana mbona harakano kahindutseho nahise mbona yarakijijwe koko mu buzima bwiwe nubwa mbere nari mubonye afata bibiliya mu ntoki Claude nabonye nahise mbona rwose ko ari ibintu by'agakiza Shangazi Jane ndamamagara umugabo yarakijijwe koko mwaramusengereye biragaragara ambwa ati rwose twaramusengeye Claude ndabizi ko yakijijwe ati nibitari ibi ngibi azabikugezaho niki cyatumye ujye kwakira agakiza rero kuvuga ngo nakije ngo kugira ngo nkizwe yagenze gute sinzi ikintu byagenze imyaka ari imana umujije abikoze byose kuko nawe ntabwo ari abiteye mugabo nka bavuga ngo na amafaranga ari nkurikiye nta amafaranga yaduhaye nta nzu yanguriye nta kintu kitangaje yampa cyangwa yankureye habe namba ni imana yabikoze n'Imana yashaka ngo mbese icyo giye nkizwe kuko twageze mu rugo rw'ikiganiro biganire mu byo gutwikanwa n'ayo tubyo ku social media nyine imwe by'abantu b'iki gihe ngenda ntagiye gukizwa ngo njya gukizwa shaka gukizwa ama nagiye mu rusengero naje nje gukora ikiganiro bisanzwe ariko tujya hana atuntu tuganira kuja muri Imana twigisha dusengera shiduka mbese nisanze mu gakiza gutyo nibwo ndi ngundi gusenga ndi muri lokare y'Imana ndi gusoma Bibiliya wanzi nambaza ngo bibira aha nahavuga gukinga bisobanura bike bike maze kumenya maze kumumaze kumva ko ndi umugabo maze kumva ko ndi mfite ishingano z'abagabo kirasi nabibonaga nyagira mvuga ati mana ku mutima ni ibi bintu ubundi ndimo bizarangira ariko nkaburi imbaraga bizibirangize mpabone se ibi bintu koko bizashira mwese nkumva ko bitazashoboka ariko nshimye Imana ko Imana yabikoze nshimye Imana ko umudamu wanjye yabashije kumbabarira umudamu wanjye ni intwari Imana igimo umugisha ari abadamu bishobora bakiri muri iki gihugu ntibakeye sinzi ko abadamu wabishobora cyangwa umugabo wahagarara akavata nyirari umutinganyi barandongoraga akabihamye ijana ku ijana sinzi ko namubona umaze igihe kingana gute ubivuyemo ubu tuvugana navuga ko ari nk'amezi nk'abiri kuko ni mu kwa cumi na kumwe kwa mbere mu kwa cumi n'amezi abiri yego ufitizie gahunda n'ukubireka burundu cyangwa maybe uzabisubiramo gahunda afite n'ukubireka burundu mba ku rugo rwanjye nkakorera Imana nkavuga ubwiza bw'Imana atanga ubuhamya abantu benshi bagakizwa ku bwanjye bagenzi banjye basigaye iyo ngiyo bagakizwa n'ukuri nta gahunda afite muri iki gihe cy'ukwezi nago ujya ukumbura abagabo cyangwa ukumva urimo kubitekereza Oya ahubwo biratangaje cyane n'abagenzi banjye nk'aka si we kukira na ndi muri irasi hariya nkaba ntashe umunsi umwe ntarungo we nkaba none nkaba ntakibyumva natekereza n'abagabo byagenze biti nshani ngiye sinzi rwose nabonye ibitekerezo inzoga zo ntabwo nitegeye ko nabwo nkunda inzoga ntabwo nunzoga za nta mugiye ibyo byandi bya byarambase cyane muri irasi y'ibyaha ntabwo ari inzoga ntabwo ari itabi ntabwo ari urugomo ntabwo ari ukwiba oya ikintu kitwa ubutinganyi nakundaga abagabo ha handi bagenzi banjye banyumva barabizi cyo nitwa rwaniye umugabo arundi nawe nabona ko nabwo yawe yaramvuze nawe ako singombwa twagiye kuganira umugabo byishi cyane bagenzi banjye bazi nawe amagamaza so y'indaya n'iskis workers na mbese nduba ni ibintu bitanga ngiye nabwo ndi kubyumva ngo ngiye muzi mbasha kuvuga ubundi mbambwa yaba bari batsinga bashaka imyaka nk'itanu nkavuga kuko mfite byishi nzavuga Imana imaze kunkomeza koko cyangwa imeze nk'atanu cyangwa ne kuko numba mfite ibintu byinshi cyane nabwira abantu ukuntu Imana ari gitangaza. Okay. Mama Jamila, waramubabariye umugabo wawe? Naramubabariye nta kibazo budufitanye, buturi kubana neza, turi gufatanya mu masengesho. Kubako nange bahise bambwira tugomba kuza tugafatanya muri lokale turimo, uyu musozi turiho, tukajya dusenga, umugabo wa Imana yamugiriye neza, yakira agakiza, ariko nawe ngwino dufatanye uyu murimo wo gusengera. Ubutinganyi umugabo yabivuyemo ariko dufatanye gusenga ku buryo duhamagara Imana n'ibindi duteganya umushinga duteganya ikazawugenza neza
nange nahise nza rero nyine buturi ku musozi hano dufite cyumba cy'amasengesho turasenga nta kibazo tugahimbaza imana ubu nange ndi gufatanya nabo gusenga ariko nta kibazo ubudufite iyi minsi y'amasengesho irangiye nici muraza gusubirana mu rugo mubane nk'ababyeyi yego tura nyine iminsi twateguye iminsi 30 asigaye munsi 11 kugira ngo tuve mu masengesho turata dusubira mu cumbitse bwacu tugende tubane cyangwa muri bugume ikigali uzabitekerezaho turimo turabipanga kuko urabona ko inzu z'ikigali nazo zirahenda kandi ntago Claude arabona akazi nange nago ndabona icyo nkora kuburyo nabona amafaranga yo kwishyura inzu y'ibumbi 30 ntago ndabona ikintu nkora kandi dufite nabana batatu bakeneye bose bariga ntago rero nabona ishuri ryo muri Kigali cyangwa se ngo mvuge ngo tuzabona ibyo kurya bihagije ndumva nta kazi dufite twese ntago dufite ubushobozi bwo kuba Kigali nizihe enzira cyangwa nizihe mbaraga ugiye gukoresha nk'umugore kugira ngo keeping cyangwa ubike umugabo wawe neza ku buryo ataza kongera kubitekereza cyangwa kubisubiramo mu byukuri nubundi yagiye kubijyamo namufashe nabi ntago nigeze mufata nabi yagiye tudashwanye nta kibazo kare dufitanye namba kugira ngo abijyemo rero ni shitani kandi nange kugaruka ntago wabona umuntu agarutse ubugize imana ntago wamutererana rero ngo uvuge ngo nukuvuga ngo bajye baca umugani ngibye ikibazo irakirigata nukuvuga ngo uyu mwana niyo yaba yaragiye agakora amabikajana akagaruka umufata neza none se iyo utamufashe neza nubundi birangira yongeye yagiye ariko noneho uyu nguyu kunafite amahirwe make yo gusubirayo noneho hari mu gakize noneho nange ubuke yazize iyongera urabona nyine nsa nkaho ndi umugeni nta muntu w'umugeni yakareka ubuke yaziraha nyine ikintu cya mbere na mbere navuga imana mu ijuru yarambabariye sabye imbabazi ku mugaragaro igihugu inshuti abavandimwe aba n'abandi bose bankurikiye ko shitani rwose abaho niba ibibi bibaho n'ibyiza bibaho ariko nyina fashe ingamba zo kuva mu bibi nkajya mu byiza mfite imigambi rero ku umugabo mu rugi wanje nkari abana byaye nkafata ingamba kandi nsinsubira inyuma niko ngiye rwose ni ku cyo mwanzi wanafashe kinabwira ndabwira abago bagenzi banje bari hanze hangaha bari mu butinganyi n'ukuri mu butinganyi nta nyungu irimo nta kiza cyabyo nta gaciro karimo ni guteshwa agaciro bakagutukaho kandagara nta kazi wabona mu muhanda mbese sinibaza niba umubyeyi yabyara umwana kwimba yamwifuza kumutinganya kandi bira irambwira ngo mu itangiriro havuga ko Imana yaremye ijuru n'isi ndeni iza kurema umugabo imusinziriza imukuramo umugore ari rwo rubavu mu rubavu rw'umugabo havamo umugore nuko ntago Imana yasinzije umugabo imukure umugabo mugenzi we ntago byabayeho maze kumenya ko Imana kandi bamwemera Imana koko ibyo bintu bikuru cyane neza numva niba mwemera Imana Imana niyo yaturemye ntabwo rwose ibyo bintu rwose ntamya yuko ari mu nzira nziza sabye imbabazi rero ku mugaragaro mumbabarire abo twavuganye nabi abo twashwanye abambwa abanacumuje kubwo na imyambaye nambaraga myitwaye na nifite sabye imbabazi kandi Imana irambabariye namwe mumbabarire